ibintu nyine nuko nguko nange nabisanze narubyutse sanga nayo nditse gutya usanga amabere yajeho sanga yaje taye nuko ah basi wari umusore mbere iyi nari umusore none se ntabwo ndi mu byumva wasanze n'ibintu byahindutse se yasanze haje bya kabiri nagushimiye ndanagusuhuje aho uri hose tubasha gufatanya runo rugendo nge nitwa Samugakire uyu munsi urugendo rwacu rwatwerekeje ndi Inyamasheke mu karere ka Nyamasheke ana hantu nkunda cyane murabiza ubwashize iyo nagiye hani Nyamasheke nabaye amakuru meza cyane guess what ndagira nkubwire ngo kugira ngo tujye dufatanya uru rugendo bimeze neza cyane ugomba kuba ufite ubuzima bwiza ndakubwira ngo kugira ubuzima bwiza rero abantu bafite indwara zabananiye babantu bafite ibibazo byose bijyanye no gutera akabariro cyangwa se no mu buriri ibintu bitameze neza cyane ugana ivuriro Eva Life aho baherereye mu mujyi wa Kigali cyangwa se ugahamagara Dr. Shyaka kuri 0780782730 kuri iyo nimero baragufasha cyane kugira ngo dukomezanye urugendo ibintu bimeze neza cyane uyu munsi ndihe ndi Nyamasheke yo ndi Nyamasheke murabiza uburyo biba bimeze Fabrice ngwino hano bimeze bite Fabri misa reka dusuzanye gurya bite se misa ubu ngubu tugiye kujya hehe Sainte Catherine Makoko tugiye kujya Makoko iki kigo cyaramamaye cyane murakizi Fabrice ahantu yizi handi yavuze ati kigenda tugiye kujya kureba uburyo bimeze ubundi dusura ikigo turebe na class Fabrice yigagamo turi ubuntu arya turanyura he Fabri anyura turajya n'amaguru subu oya ntabwo twagera eh okay turatega iki imodoka moto moto neza zibagera eh okay tujya gutega moto tugende tujye kunyura hano hano hantu harya bahita ngo iki imbere yuko tugenda hano bahita ku rugasa abantu bana ariko ngo baba bakeye bafite fresh air nta kibazo bafite fresh air nawe ndabona umeze neza nta kibazo pe ambara gafunga za fabu n'ubundi akambaye akambaye neza nk'umuntu musirimu kaji Fabrice hano ngo nihe harya turi hano turi ku rwese rwesero ku rwesero harya niho mwari mutuye yego abantu bo ku rwesero ngo babari smart yego Neze neza cyane. Yego. Irebira nkomiri kuzamuka. Urayizi. Muri karitsi. Ane no gandara nyibonye. No gandara mubonye. Nabona dakeye se n'umusiramu. Tumuganirize se? Nta kibazo. Cyangwa tumureke yikomereze. Tumuganirize. Wa mubwira za tuganirize muhamagara. None ni. Fabri. Fabri ko mbona ari kumbona adasanzwe nanjye mbonye adasanzwe da ubona meza ate wowe ndewe na nta kibazo kiwe aguteye ubwoba mbwaza gusa wajya ngo ni umwisilamu ndabona se meze nk'abatipe ubwa mbere umubonye inaha bite byawe umukobwa ni byiza egera hano imbere hano gatoya tuganire Fabrice ageze ubwo barahunze amakuru. Amakuru ni meza. None se uri kujyahe? Ubu nari ndimo gutembera. Fabrice arambwiye ngo abonye umuntu udasanzwe. Bimeze bite naho uri kunyura hano ndabona abantu bari kugushungera. Oya ndasanzwe? Ibi ngibi ubona ni ibisanzwe. Witwa nde se? Miss Minyago. Miss Minyago muri Nyamasheke baramuza abantu bose. Miss Minyago uretse no muri Nyamasheke ahubwo arazwi no mu gihugu. Miss Minyago azwi kuki? Azwi ku mwihariko wo kwihindura uko ashatse. Oya, ntagara kwihindura ahubwo bambwiye ngo hari umuntu wambwiye ngo ari umusore ngo urya amafaranga y'umukobwa arakuroga. Ntago nakizera ko ari uburozi. Nuko nguko nashidutse nsanga byagenze nyine. Naho ariko ngo hari gahunda yo kurya ngo isake z'abakobwa ngo niko byagenze hari umuntu hambwiye ngo wanyerekaga akavideo kakambwira ngo bajya bagushungera niyo utambutse abantu bose bakuzura mbona ibyo naho abantu bakunda ngo amasake cyane
Hey, sache ariko se bura usuye umukobwa nagwiye ku isake nyine yabagukunda. Oya. Nawe ngo ari amasake menshi niyo mpamvu baguhinduye umukobwa kutazongera kuyarya. Oya nazivunaga ibyubi ubundi nkicomokera. Eh, none se ibi bintu mbira. Uri umusore ariko ndabona ufite hi. Ndabona namataye ndabona namabere. Ibi bintu bimeze bite? Ibi bintu nyine no kunguko nange nabisanze. Narubyutse sanga nayo nditse gutya. Usanga amabere yaje. Sanga yaje taye nuko. Ah, basi. Wari umusore mbere. Iyi nari umusore. None se ntabwo ndi mu byumba. Wasanze nibintu byahindutse se. Yasanze yaje bya kabiri. Kare nafashe inkuru nyinshi ariko iyo noneho mwabantu mye. Reka dusigemo kametera ariko nanafitemo ikibazo. Cyuko ntabwo nge ndi kwishisha ari abantu bajya bitango abantu ba byamana bakoze n'akanga samutinga waburi umwe muri bo oya ntabwo ndi umutinganyi ahubwo nyine ngiye byose ndabyirangiriza kubera yuko nasanze haje cya kabiri ubwo nakujya gushaka undi ampaye ibintu bibaho ntabwo ugiye kwa muganga mfite byombi kandi bikora Daza kubwira kamera mana mpozinga ariko nabaritse kupozinga kuko ndaseka nyuma vuba ibintu birantunguye ntabwo ugikunda gutangaza abantu cyane ziko biratangaje menya mu Rwanda aribwo bwa mbere nawe ubanza ariyo mpamvu mamagaye kuko wabonaga kubitangaje kuko njyewe uzamutse ndi kubona isura y'umusore ariko nkabona ibindi bice ari kikorwa niyo mpamvu nguhamagaye warugiye hese bo nari mvuye mu rugo hari mugenzi wanjye nangiye gusura w'umukobwa tuvuze ntabwo wasura nk'umuntu ntiwagira uko wigenza nyine kwa kuntu umuntu asura undi akagira uko yigenza oya ndagusobanurira ko byose mbirangiza kuko mfite bibiri kandi byose bikora ubu ntuzashaka n'umugabo kandi byose mbifite ndi umugabo nkaba n'umugore ubuse byose hari icyo utabona si maso yawe nabwo Mizu, yatuzi ko umuntu wenda ashobora kugira igihe akabyara ibyo bintu bizabaho none se urabona aya mabere ano mabere atakonse niba ngombwa nzabyara kandi nose niko mfite amatsiko yo kuza kukwambura hirya kamera nkareba koko nushaka kumbwira tubikire kuri kamera dukuremo ntacyo bitwaye mfite ubwoba nabwo ntabwo twabikora kuri kamera kuko ndabona ari ibintu bitangaje bishobora no gutangaza abanyarwanda iyo ugiye kugura imyenda nyine ugura iya gikobwa iyo wari ufite iya kigabo wayigize ute ni ukuvuga imyenda kigabo nari ifite yayihaye abandi yakwiraga nyine kuko cyari kimbereye ubwo bw'imyambaro mbereye ni iyo ngiyo n'agashakoshi n'impeta byose n'amaherena hari icyo utabona uri umusilamukazi Miss Minyago. Ibyo amaje kirajyaga nkunda kuhasanga udukoryo. Uriya mwana kwa turi kumwe uramuzi? Yitwa Fabrice. Nawe yaragutangarije niyo mpamvu ahise yirukanka. Uriya mwana rero kwirukanka wasanga. Ari ubwa mbere abonye itamamare. Mwese mbabarira umbwire. Hano inyamasheke hari nk'ibintu bishobora kuhaba by'inyiriko. Mbona wowe wakabyaje umusaruro ukajya imbere abantu bakajya bakureba ko amashanyarazi no kwishyura kuko ntabwo usanzwe n'ubundi ni ukuvuga ngo Miss Minyago ese ujya ukurikira televiziyo ntabwo uzi ko ikamba rya Miss w'uyu mwaka rindi wari ryegukanye Miss y'u Rwanda se yewe burya ni amakuru wari ufite nuko imana yihangana ntabwo bitegereje neza Miss Rwanda avuka inyamasheke avuka inyamasheke mu murenge wa Kagano Miss Minyago nari nzi ko ari Naomi batoye Naomi iyo wasanga harabonetse ifoto yiwe disi nawe ubundi uwiyamamaje ni ngewe none se ibi bintu byakubaye reka tujye mu mateka y'ibi bintu byaje ryari ubwo bamwe baba bavuga ngo ni ukuroga tuku nararyamye mbyuka ari uko bimeze wowe utekereje n'ibyakubayeho utubwije ukuri wenda nubwo ngewe n'ubu ngubu ntibikiri kuntangaza ubona ari iki ubona nubwo buruzi ese byanaje ryari byo bintu kuvuga ngo ibi bintu
ni impano nisanganye guhera mu mwaka w'2013 yo gushora kwihindura umukobwa yego wari uri hehe icyo gihe nari mu gihugu cya Uganda ariko naje kuvayo nza mu Rwanda kuko nari maze kumenya impano ufite nibwo nahise ko nangira nyine kuyikoresha ubwo maze kwitangira kuyikoresha narabikoze abantu bambona bakashungera mu nzira mu bitaramo ya ariko ubu ngubu uko bisa kose araho mbona ndi kuvaha naho mbona ndi kwerekera wende reka tuve muri blague nibyo twaganiriye ibi bintu nibyo wikora ukihindura ubwawe yego kuvuga ngo hirya ubu umuntu ashaka no kukubona wabaye umutipe birashoboka cyane uko nta yindi myenda ufite nari ngiye kugusaba nongere nkubone mu ishusho y'abatipe birashoboka ko wambona mu iyo shusho nacyo turabireba ndabireba cyane wenda urabitwereka none se ubwo rero ugiye kumbwira ibi bintu kubikora kubera iki ubikora nk'akazi cyangwa no gushimisha abantu mbo mbere na mbere iyo umuntu afite impano arayigaragaza ntabwo biragera ku rwego ruhambaye ariko uko bisa kose bizaba akazi kuko natangiye kubyaza umusaruro mbicishije kuri YouTube hari nk'iyitwa Agasaro Kera TV tubinyuzaho hari na channel yanjye nyirizina yitwa Minyago Comedy ibyanditsemo kuri YouTube ubasha kubona video zacu dufite na episode twatangiye twabirahinduka turi gukina ariko ubu ngubu video nyinshi tujye kuyadukora zirajya zinyura ku Gasaro Kera TV ufite umukunzi mukunzi ndamufite ngubu madamu ugira ni madamu n'inshuti ni sheri ni byose ubu ngubu yakubonye umeze utya wenda n'urugero uvuye nk'umurugo umeze utya wenda ntabwo he yarabyakiriye ntabwo bimutungura mbona akazi iyo umuntu ari mu kazi ntabwo yavuga ngo misi gute kubera iki ukora ibihoya ni akazi umuntu ari mu kazi aragakora kandi akagakora gakunze kandi icyo umuntu akunda buri muntu wese mu iki gihugu afite uburenganzira bwo gukora icyo ashatse kereka wenda kwica no kwiba nibyo bitemewe ariko gutya gukora ikintu kikwinjiriza nta kibazo kiba kirimo abantu baragushungira bose abana n'abakuru ntabwo bishaka kuguca intege ko bavuga ati ibi ni ibiki ndimo kuko na hano nabona uri kuzamuka abantu bari kuvuga amagambo menshi ntabwo bishaka kuguca intege ntabwo byanshi intege kuko ahubwo iyo bashungere ndabikunda cyane kuko mpita mbona ko mfite abantu bishimira ibyo nkora nubwo hari abashobora kuvuga andi magambo atari meza ariko so ibyo ngibyo mbirengaho ugira ababyeyi n'abavandimwe ndabafite bo babifata ute mbonye uva Uganda mukecuru abanje kundwanya cyane ko ari umurokore kandi nanjye ndiwe yarandwanyije ariko biza kugeraho nangiye gukora ndabyuka imwe nagiye mu bukwe i Rusizi gushimisha abantu muvana amafaranga agera ku 150 Mary abona ko byabe nari akazi ntabwo yongeye kungendaho cyane kuko aramaze kubona ko ari akazi ndimo namwumvishaga buryo ari akazi nkora nabyumvi cyane ko mu gihugu cya Uganda ho byari nka business twazaga nko kuma twajyaga nko kuma site tugakina twakina abantu bakishima bakashyira amafaranga ase ku buryo umushaka gucyura n'100 avanye kuri stage gusa mu kwezi bishobora kukwinjiriza ibi bintu amafaranga angahe mbo kuko inahanga hari bwo tugitangira cano yacu nagira atangira kuba yahembwa gusa twari tugiye kugira amahirwe yo gutangira kubona ibiraka byo kujya kwamamaza nko kurwanya ibiyobyabwenge nda zitateganyijwe ziterwa abangavu ahita kwaza nk'iki kibazo cya corona nk'uko nawe ubibona niyo mpamvu rero mwe na Messi ngushimire cyane ariko ndagusaba tuze kujyana wongere unyereka wabaye umutipe urabyemera ntacyo bitwaye koze cyane sawa murakoze.